Uje gukora iki hano ko nabishinzwe ariko babitwaye? Chéri, utangiye kunyihakana. Chéri wawe n'abashiriye. Ubwo kongera sha, uri bogari. Bogari. Bafite n'amatuza. Umva. Cyawe se Nawe sobera mu gipangu cyawe. Ayo egakoma, nahageze. Sasa si kuri iki gipangu aka ngaka gaciriritse k'amabati. Egakoma, ahubwo I don't want peace. Iwanyu I want murakenye. Problems always. Hari ibisheri, ndaje. Nubwo nafashe umwanya nza, ariko nahageze. Ndakeka ubuse ko magera se mugakinga ni amahoro. Yagwa komanda, werewe neza. Kanjana akanosho niko kabikora neza. Ubuse wakomanga gutya bakazumvaga. None se muri aho? Asurinze ukomanga nk'aho ugiye guca urugendo. God have mercy Ese nta upon us. kibazo, ni wowe mukobwa twavugana na? Toka satani, abazimu bashya. Ah, nuko nyereka umukobwa w'icyuki. Uje gukora iki hano ko nabishinzwe ariko babitwaye? Chéri, utangiye kunyihakana. Chéri wawe n'abashiriwe kuva ryari? Ngo Njyewe mba chéri wawe? none Wowe se ahubwo twabishinga nawe ko makaraye. Karibu, ujya he? Karibu mu nzu Yego. yanjye. Komanda ya Ibishingwa ntabihari, subira iwanyu. Ibishingwa byanjye. Ibishingwa ntabihari, ibishingwa ntabihari. Ubundi baguteye Abasaza inda. Musigaye muza gutwara ibishingwe mu Urumva ubushyuhe ufite, utangiye no kunyihakana. Mbese ubundi cyane ko ibishingwe mwabitwaye ejo bundi warabitwaye. Tuba twari turi kuvugana kuri phone. Inde? Wowe chéri wanjye. Inde? Reka reka, ntabwo navugana n'abantu ari ibishingwe muri yanjye. Genze. Ahubwo genda. Ku manywa y'ihangu. Genda mvira, ntabwo wabashije wanjye. Genda uzagaruke gutwara Agakobwa gato, itonde basi. Wibagiwe Wambaye hasi igisaza gisigaye kigira neza. Basi wenda Ubwo ryari abantu muza reka basi mbanze mvugane nawe. Wambaye neza. Basi reka mbanze ndebeho. Genda, jya uzagaruka. Wenda akose Uzagaruka ujya mu muko nzu. Nta nubwo Asundi wubahaga abantu. Kinguye aha hantu ko nari twaki. Akose wambabariye basi. Haguruka. Basi reka mbomoreho rimwe Ndetse nigende. ushaka no gutwara n'amatafari nayo nyaguye yatwaye. Dore hano hari amatafari, hariya hari n'umutwaro. Ubu koko Ubundi wabaga muri kampani ukikugenza ni ibishingwe. Reba nk'ukuntu Ahubwo Urabona agakweto nakaguriye muri twe. Ndaza guhamagara boss wanyu. Akose Ndaza kumuhamagara mu Boss wuhe? Boss wuhe? Muzira gutwara ibishingwe. Ibishingwe. Usigaye warabyibagiwe. Akoze neza neza, ungize umuntu utwara ibishingwe. Utwara ibishingwe wowe, ubwo genda genda. Akose. Ah, dore chéri wanjye we, ni uyu we, ntabwo wabona. Chéri wawe ni akose shaka ubu nzaba nakubwiye waziranye. Bozana n'amafaranga bawe. Izo miliyoni 5 zawe nasize miliyoni 5 kuko nagiye kohereza miliyoni 20. Nese umukozi ni 100,000 baguhaga guhemba kuri kuriya kwezi, ngenda bikase, nzaguhemba 3000 Ikibazo ntabwo. byonyine kitari cyawe. None reka nkubwire basi, wenda bya bikamyo byanjye bivuye muri Tanzania birimo amamiliyoni byaje. Ya masambu se? Reka tumuhamagare twumve. Twumvikane nibura, nizere ko bakoresheje ibyangombwa by'ubutaka. Bose umeze ute? Basi se we nkoze, itonde gato nkubwire se aje kunywa. None se kaka kanuza kanjye kari kaka hamwe? Genda uri Dore banza mvugisha kano gakobwa kari kanyereya. Umva yewe mukobwa, ntabwo wari uzi icy'ingenzi, wasanga amashaba ari kagugwiriye, wari ugiye gukira. Oya, Rero nta kibazo, nta mvugana kibazo. nawe, Ngwino, ngwino tuvugane. Ata, umva yewe, umva ndindira, umva se n'undi munsi ntukirye kuba ngo Mbese wiyambarishije ngwino sha, k'umutungo. Ngwino, ngwino Wowe, tuvugane. we nande Bose ngwino, muzana? Ngwino tuvugane. Wantwara iki se Sha, reka nkuhoreye? tuvugane, ngwino sha. Ariko hano kure ni bogari. Umva se, ibogari ni Yego so. sha, uri bogari. Ibogari ni Bafite so. n'amatuza. Umva. Sha, uretse Nawe sobera mu gipangu cyawe, reka nkubure. Ah, uragiye Urasenge koko. sana wowe.